Aba banyarwanda birukanwe muri Tanzania bavuga ko babwirwa n'ubuyobozi bw'inzego zibanze ko igihe bagiye kure y'inzu batujwemo bazajya bazamburwa zigahabwa abandi. Ni mu gihe kandi bavuga ko batagihabwa ibibatunga ibyo bita kubacutsa. Aba ni bamwe mu baganiriye na Royal TV ariko badusabye guhisha amasura yabo no guhindura amajwi kubw'umutekano wabo. Ariko baratubwiye ngo umuntu uzatiri mu kaho gatoya muri iyi nzu akagenda agasa nk'utindayo aho haba amahanga haba ahantu bagiye gupagasa ngo izo bazajya bazihereza abandi ngo hari abanyarwanda benshi cyane barara hanze banyagirwa kandi koko tugasanga koko nibyo nawe urukareye kuvuga ngo usige iyi nzu wa mwana ngo ugiye gushakisha imibereho izo bongere bayihereza undi ubwo se urumva nze ngasanga ngo izo bayihaye undi nkazamangara ndara hanze mugasoza inyungu yabirihe nanone ubwo ibyo bintu byaratuyobeye kandi bakatubwira ngo twebwe baraducukize ubuyobozi bw'akagari ubuyobozi bw'umurenge nubwo ngo nibwo ubuyobozi bwo batubwira ko nitamo katugize icyo ikindi kindi tuvaho tukagenda ngo inzu zizahita zifata ba nyirazo rero tukibaza se inzu iramo kabitanze kandi inzu kuko nta kindi ukwiriramo ndagenda nkashakisha ugacashashi n'ubu mvuye gushakisha ariko nabuze aho nabona akazi ndongera ndagaruka nubwo ngo niba ntacyo nabonye najya mu nzu ndyame n'ubundi kuba batagihabwa ibibatunga bakaba ngo batanemerewe kurenga imbibi bajya gushaka ibibatunga byiyongeraho kuba nta naho guhinga bafite ibi byose ngo bituma imibereho yabo ikomeza kuba mibi umuntu yagucutsa nta munsi y'urugugira habe naho guhinga n'utuboga nta n'ikintu aguhaye byibuza ngo uzamukireho nta na duke yaguhaye ngo uzamukireho ariko ubwo umuntu azagucutsa nta kintu aguhaye ngo uzamukireho nta karima ko guhinga ufite uzabahute kubaho n'ibibazo kubaho ni garabe aba baturage bifuza ko bakwemererwa kujya gushaka akazi aho ariho hose mu gihugu yewe ngo niba hari abafite impungenge ko inzu zagurishwa cyangwa zigakodeshwa ngo hashyirwaho ubugenzuzi bwatuma ibyo bidakorwa niba baraducukize si tubyanze pirate dufite amaboko ntabwo twamugaye ariko baduha uburenganzira cyangwa baduha icyo cyabyo byangombwa by'amazu yacu yenda niba bafite ubwoba ngo tuzanayagurishe banayasire ibimenyetso yuko ayo mazu atemewe kugurishwa sibyo ariko baduha ubwo burenganzira ubuyobozi bw'akarere ka Nyarugenge buhakana bwivuye inyuma ko nta muntu n'umwe wigeze abuzwa kujya gushaka imibereho ahantu ariho hose by'umwihariko ngo abirukanwe muri Tanzania bo hari gahunda zo kubona imirimo bashyiriweho Kayisime Nzaramba ayobora akarere ka Nyarugenge twavuganye ku murongo wa telefone afite uburenganzira rwose bwo gukora nk'abandi banyarwanda kuko nabo bungubu n'abanyarwanda ayo makuru ndumva ntabwo yariyo umuturage afite uburenganzira bwo gushaka imibereho aho yaba ari hose ndetse n'ikimenyimenyi harimo na za gahunda tugenda tubateganyiriza abo ngabo baturutse Tanzania abaturage muri iyi minsi bahawe akazi mu bijyanye na VUP nibo barimo basibura imirwanyasuri ndetse n'ibikorwa bya IDP Modo Village aho tugiye kuvugurura mu mudugudu wa Rwakivumo nibo bazakoramo rwose 90% nibo bazakoramo biragoye kumenya uvuga ukuri hagati y'aba baturage bari mu birukanwe muri Tanzania ndetse n'ubuyobozi bw'akarere ariko ugeze aho batuye usanga abenshi bari mu rugo kandi ari amasaha yakabaye y'akazi Tito Dusabirema Royal TV